Muragapfa mwese. Uko twapfa twese ariko ntabwo twahinduka inzingo cyangwa mukarage. Hanyuma muragira ngo tube ibice. Jye nari mari. Wowe ntabwo uri mu ikipe y'ibice, uri ikigoryi. Murakagura intoryi zanyu. Reka mbwire, ngenda nkubwira. Njyange wakuzime mwaramutse. Se wowe warukara. Gira uti ijoro wowe. Ngura munaruruka. Ubwo siko nari nzi ko rwa ruzingo nikaryatsi nta ruhari turi bwirirwe neza. Hamwe mutangiye kuyugira mu buhe buryo? Mumbwirire wakirayo. Kaza kabona mu isekuru wa mbesire. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwiza? Umusha ukuntu avuze. Ese umuntu w'igice nawe kuki amvugisha ngo? Akose mwanjye ngo numva mufite utugambo twinshi mwazi batuka tukiga ku kintu cyatuzanye hano. Natwe iri joro rireke kudutera inyuma nawe wagiceho. Ese abeshyi ni nkusi umukara wowe. Dore icyo nacyo cyitukuje mukoroga ikanga kugifata. Ntabyo n'agahanga. N'amenyo ntasigare. Birumvikana uzabura isema kuko nta muntu n'umwe wamwise ufite amenyo y'umutuku. Uko kigenda nk'igitambaro. Gira kadahumeka wowe. Urabona waba igitambaro gusa. N'ibisatsi bibi. Wabuze n'umuvuduko nk'ibyorezo n'ubukene bw'imiti. Wagize uti n'amaboko nk'ay'ikiyongoyongo n'inkweto zitamukwirata. Afase reka mbanze mbabaze. Ko numva ngeze hano mugatangira kwivugisha utuntu tw'udutsutsi. Ibyo bintu murimo murabibwirana. Akujya kubazwa imvura wazi ibyo ngo tugakora inama. Wagiye ugerageza umuntu ukawusiga iyo uvuye. Ibyo tuba twakuye buri munsi wabyibagiwe. Wibagirirwa umunwa mu bwiherero uje gukora ibikomeye akabifashisha wambe sire. Rega Kagabo kagira ubugambo we. Kagabarirwa ibisigamba sire. Ako se ruzingo niki wabaye kuje warakaye cyane. Bire kuba uri igicinjigiri, ukaba uri nyamukarage, ukaba uri igihone cy'iki cucu cy'indaya kwiyamya wambe. Aho dari wakarara muri we. Hanyuma njye ndinda yaso. Akubundi waretse kunyira. Ndakwiye ngo nkumaze iki ibyo mfite ko bimpagije. Ufite ibiki se ufite iki ugira iki? Iyi telefone n'agatambaro mfite wowe biri he? N'ubugufu utabwibagiwe. N'ubuzingo nawe nta kindi kintu cyonyine utuye. Ubuzingo gusa wagira ngo uri ikamba. Asupa n'iki n'igice. Ngiki. Nuko mbigushakira ukabizi. Karya umuriro wambe sire. Hanyuma wowe kurara mu gitondo nibwo rubwo niba byakwigiza uruzingo. Ako njya. Urakagenda rukaza bakagusanga bibisazi birya ibindi wangegeraho. Nzibaho. Bande ndakubaza. Ega musaza wakoze kuza kuko ningiye bari biha. Ihi ibiryo bitekesheje amavide wambe sire. Se wangegeraho iyo bari kukubwiza ukuri wagiye ugerageza ukanaza. Ariko tujye twumvikana kuba bari bakwihaye akaba ningiye nje bagahita babima igiciro ntabwo bivuze ko nawe batakwiha. Bivuze ko nyine uru ruzingo bibagomba kukwiha bakakubwira ubugufi bwawe wenda wakiyongera. Hanyuma se urabona ijambo mukarage naryibagiwe. Bareka nkubwire bro. Urabona atari satani. Umenyera. Hanyuma rero ninjye uje kumenyera. Nyine iyo uri kumenyera unyita mukarage. Urabona mfite agasura gahengamye nk'ako kawe. Ako gakuru. Gakuru zinda mu mabyi ndakwiyamye. Biratangira reka dukomeze ibyo twari turimo kabisa. Komeza ikuzimu n'amaguru wanjye gira. Hanyuma wowe ujya wateze igare cyangwa wateze moto vuba vuba niyo mpamvu bageze bakaguha siraje akaba ariyo mpamvu bavuye urigika. Ariko karya ibyo bintu ntabwo byari ngombwa kuba nawe ngo ujye ikuzimu n'amaguru. Nawe nkushengere wagira ngo ugende ukuruzi. Ariko sha urumva turatugaye ibintu turimo. Ahubwo se Kagabo kakurenze natwe. Ubwira wa mugabo utanzamura. Oya njye ntabwo nazamura umusego. Imvura mwibarize mu karare. Karaga kabono kawe kwikarayi wanjye geraho. Yego urugabo rutukana we. Wa kinyamitende. Kamenyera nka gusatsi. Ndeberara tugatukana n'umugabo ungana guca mu ruzingo ngo kazinga mu bwonko aruvu. Ayi bitumi bya mugiga byabaye kira. Reka buriya reka nkubwire si buriya imbesire zirimo ziratukana ziba zumva zishimye. Ashimishwa igiti mu kibuno. Ishana n'ibyahe. Gegeraho. Ntabwo uburozi bw'imyaka 600 ukapfa ukiburya ako kanya. Saka Kagabo n'indobo yakadutumye mw'abantu. Hanyuma se ninde wakuntumye? Wambabariye? Nde wambabariye? Dukomeze inama. Twakomeje. Ariko muko gakoboka gahanga. Abanza wajya ubanza ukareka nkavuga. Avugisha indimi ibirenge kuvuga iki? Mbabwira. Batwikiranye hano ni sawa. Kura umunwa aho ngaho nawe twivugira ibyacu turi mu nama. Kavuga induru kavugisha induru ibirenge wambe sire. Ukubona kanu nta gahirindi ni kagufi nta bwenge gafite mu mutwe nirateteza. Karya kabuno k'ingurube dukomeye. Aba bantu rero bari hano niyo wagerageza kubabwiza ukuri ukababwira ikinyarwanda ntibaguma. Aho kugira ngo nkomeze nukane namwe kuko navanga nkigendera tuzagaruke tugaruke umunsi ntago nariye niyo mpamvu. Utizinga umurizo ugende kajya muri wasezuye neza bakayigutabamo. Akaza kwiyahuza amagambo ugatumuka ukagira warugiye. Undi bugende nyine nge nkajya agenda umukubuku bugende. Ako rya je nari ngize ngo bakubwiza ukuri ugiye kumva ugerageze ufunge umunwa none uracyawuzamuka. Nayi bikabwiye. Muragapfa mwese. Uko twapfa twese ariko ntabwo twahinduka inzingo cyangwa mukarage. Hanyuma muragira ngo tube ibice. Jye nari mari. Wowe ntabwo uri mu ikipe y'ibice, uri ikigoryi. Murakagura intoryi zanyu. Reka mbwire, ngenda nkubwira. Kwitekerezaho mwana. Ndi bize.